Mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Uyu munsi tugiye kuganira ku buzima, tugiye kugaruka ku ndwara imaze kuba gikwira abantu benshi bahura nayo yamaze kujya mu buzima bwabo bwa buri munsi, stress cyangwa se umujagararo. Kugira ibintu byinshi mu mutwe akenshi bigahurira mu mutwe igihe kimwe, ukabura icyo ukora n'icyo ureka, cyangwa se nyine bigatuma ibyo uri gukora bitagenda neza. Indwara ya stress cyangwa se ikibazo cy'uwo mujagararo nyine, kugira ibintu byinshi biri mu mpamvu ya mbere uyu munsi hari indwara nyinshi zikomeye abantu benshi barimo bararwara. Iyo uganiriye n'abantu, umuntu akubwira yuko kubera amashuri y'abana, kubera akazi, kubera business akora, ndetse no cyangwa se kubera kubura akazi, afite ikibazo cya stress. Ese stress yabiterwa n'iki? Ese bigenda gute iyo umuntu afite stress iri ku gipimo cyo hejuru? Nizihe ndwara umuntu arwara zishobora kuba zashamikira kuri stress? Ni iki wakora mu gihe wamaze kurwara izi ndwara? Ni ibihe bimenyetso byakwereka ko ufite iki kibazo, cyangwa se icyakwereka ko nyine umubiri wawe udatuje, ufite stress? Ese ni iki wakora kugira ngo uzirinde? Nguhaye ikaze mu kiganiro. Ngende Samuel Wihanganye. Iyi ni Hot 250 TV ndetse na Rainbow 250 TV. Tukaba tubashimira ko mudukurikira. Stress cyangwa se nyine wa mujagararo ukabije uvugwa mu gihe umubiri wawe utagishoboye guhangana nayo, cyangwa se guhangana n'ibiri kuza mu bitekerezo byawe. Stress akenshi ifatwa na benshi nk'ibintu bibaho mu buzima busanzwe bwa buri munsi, ariko uko igenda ikura niko igenda ibyara indwara nyinshi zikomeye. Gutandukanya ibimenyetso n'ibiranga indwara hakiri kare bifasha mu kwirinda indwara kuba yagera kure. Umubiri wawe ubwawo ufite ubushobozi bwo kwirwanirira igihe cyose hari ikintu kije kuwutera, cyangwa se ubushobozi bwo kurwana cyangwa se guhunga. Mu gihe stress rero ikomeje kwiyongera, iyo igeze mu mubiri wawe, hari ubwo umubiri uba utagishoboye kwirwanirira kugira ngo ubashe guhangana nayo. Hari ibimenyetso bitandukanye tugiye kuvuga muri iki kiganiro byakwereka ko ushobora kuba ufite stress, kandi ibyo bimenyetso bikaba byakururira indwara zikomeye. Urugero ruri hejuru rw'imisemburo cyangwa se imisemburo nyine ya stress rutera umubiri kubika ibinure cyane utitaye ku kuba ubyibushye cyangwa se unanutse. Abantu benshi rero igihe bafite iyi stress ikabije bakunze kurya cyane, bityo umubiri ntukoreshe imbaraga ahubwo ukazibika gusa. Akenshi rero ibi bitera ingaruka ya mbere yo kwiyongera kw'ibiro cyangwa se umubyibuho ukabije. Ni ukuvuga ngo umubyibuho ukabije ushobora kuba mu mpamvu ya mbere yo kuba umubiri wawe udatuje, bigatuma uryagagura buri kanya, icyo ubonye cyose ukakirya. Iyo ni stress, iyo ni ingaruka ya mbere. Icya kabiri, hari impinduka zishobora kubaho mu gifu. Ingaruka zibaho mu gifu akenshi iyo ugize ubwoba cyangwa hari ikintu gishimishije kikubayeho, ukunze kumva mu gifu hari ibintu bigendamo. Gusa kandi kimwe mu bimenyetso bikomeye byerekana ko ufite ikibazo cya stress ni ubushakashatsi bwakozwe mu ishuri rya Harvard Medical School. Bwagaragaje ko iyo urwaye indwara yo mu rwungano ngogozi nka constipation, acide nyinshi mu gifu, cyangwa izindi ndwara nyinshi zitandukanye zifata mu mara, ibimenyetso by'izi ndwara biriyongera mu buryo bukabije mu gihe ufite stress. Ikindi, hari ugutakaza imisatsi. Abantu benshi bajya bagira ikibazo cyo gucika kw'imisatsi. Stress ikabije itera imisemburo yitwa androgen, cyangwa se imisemburo nyine y'igitsina. Iyi misemburo ibasha gukorwa. Iyo imisemburo ishobora guhindura uburyo udusabo tw'imisatsi tumeze, bikaba byatera gucika kw'imisatsi muri icyo gihe ufite iyo stress. Ibi bishobora kandi no gukomera nyuma y'amezi 3 cyangwa 6 uhuye n'iki kibazo cya stress ikabije, biba byamaze kwiyongera cyane mu buryo bukabije. Hari ikindi kibazo kijyanye no kugira ibibazo by'imitsi cyangwa se kwikanya kw'imikaya. Imisemburo ikorwa mu gihe ufite stress, usibye kuzamura umuvuduko w'amaraso no kongera inshuro umutima utera mu munota, utera ndetse n'imikaya yawe gusa n'iyikaya cyangwa se kwegerana mu buryo budasanzwe, bikabasha bitabasha gutuma ibasha kwinyeganyeza nk'ibisanzwe. Ibi kandi bikaba bibaho mu gihe ufite ubwoba. Uburibwe rero butandukanye bw'imikaya bitewe nyine no kwicara cyangwa guhagarara nabi, bikaba byatera ibibazo bimwe na bimwe, nko kuribwa umugongo, kuribwa mu ngingo, kubabara ahantu hatandukanye muri cya gihe ufite stress. Hari ibindi bibazo bishobora kuba byabaho, isura yawe igahinduka cyangwa se ukagira
uduheri twa hato na hato mu maso. Iyo ufite stress ikabije yibasira muri rusange umubiri wose, uruhu rero narwo ntabwo rusigara. Iyo ufite igipimo kiri hejuru y'imisemburo wa androgene, ishobora gutera uruhu rwawe gutangira kuzana uduheri cyane cyane mu isura. Ikindi kandi mu gihe ufite stress, ubushobozi bw'umubiri bwo kwisana buragabanuka, bityo ibiheri byaza mu mubiri wawe bikagumaho igihe kirekire kugeza igihe ikigutera stress kivuyeho. Bivuga ngo akenshi mu gihe ubona hari ibiheri bidasanzwe cyangwa se ukusa nabi kudasanzwe mu maso yawe, ni byiza kwitekerezaho ukabona nta kibazo cya stress naba mfite, ukagerageza kubimanaginga. Kwibagirwa cyane, abantu benshi iki kibazo bagihuriyeho. Kugira umunaniro utuma habaho rimwe na rimwe kwibagirwa gahunda zitandukanye wari wateganyije gukora, rendez-vous wari ufitanye na muganga, cyangwa se igihe runaka rendez-vous wari ufitanye n'umuntu runaka, ibyo bintu ukabyibagirwa. Akenshi hakabona kudakora ibintu kuri gahunda. Niba utangiye kuzajya wibagirwa cyane tumwe mu tuntu twari dusanzwe mu byo ukora bya buri munsi cyangwa se mu kazi kawe no mu buzima busanzwe, nta kabuza ufite ikibazo cya stress. Hari umusemburo witwa cortisol, ari wo nyine wa stress, urekurwa mu gihe ufite stress ikabije. Ubuza rero agace k'ubwonko gatuma wibuka ibintu bya vuba ubushobozi bwabyo bwo kwibuka. Uburyo rero bwo kubikosora ni uko ushaka ikigutera iyi stress ukagikuraho, n'ubwo ubushobozi bwo kwibuka bwarangiza bukagaruka nyine. Nanone gusinzira nabi cyangwa se kubura ibitotsi, ibi nabyo bibaho cyane. Iyo ufite stress ikabije, ubwonko buba bufite ikibazo cyane, ubwonko buhita butangira gukora cyane, bityo igihe ubwonko buruhuka kikabasha kugabanuka, bikaba byatera ikibazo mu gusinzira, cyangwa se nyine akenshi ugasanga ubuze ibitotsi. Hari ikindi nanone kibaho, kutareba neza cyangwa se guhumbaguza cyane. Ni ukuvuga ngo akenshi uramuka witegereje umuntu ukajya ubona arareba agahumbya, akongera akareba agahumbya kenshi, nubwo ikibutera neza kitazwi, ariko ubutaha nubona bitangiye kukubaho cyane, uzahumirizeho gato maze winjize umwuka cyane mu mazuru ubundi usohore. Ibi bituma ubwonko butuza. Nubikora inshuro nyinshi cyangwa se nyine wari uri kureba ukabona bimeze gutyo, ukamugira inama yo kubikora, bizarinda amaso ye guhumbaguzwa, bibe byanafasha gutuza. Akenshi ibi ngibi bishobora kuba ku muntu ufite ibazwa, umunyeshuri mu kizami cyangwa se uri mu kizami cy'akazi n'ibindi. Akenshi ibi ngibi nabyo bibaho mu gihe ufite ubwoba cyangwa se utari guhuza ibintu byinshi cyane. Ikindi nanone kibaho ku bagore cyangwa se abakobwa ni ibibazo by'imihango. Ku gitsina gore stress ikabije igira uruhare runini mu gukuraho imikorere y'imvubura zishinzwe gucunga no kugena urugero rw'imisemburo irekurwa na tiroyide, imvubura ya adrena ndetse n'intangangore. Ibi byose bigira uruhare mu kwezi kw'imihango. Iminsi y'uburumbuke rero n'imikorere myiza y'imyanya myibarukiro ku badamu cyangwa se abakobwa, mu gihe ufite stress ikabije, ibi byose bishobora guhindagurika cyane. Ikindi, hari ukubura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibi bishobora kubaho ku mpande zombi, abagabo cyangwa se abagore. Stress ikabije yaba ituruka ku bibazo byawe bwite, ku kazi ndetse n'ibindi twavuze haruguru, ni imbogamizi ikomeye mu gutuma umubiri wawe utabasha kwishimira cyangwa se utabasha kwishimira imibonano mpuzabitsina. Imisemburo itera stress ituma indi misemburo ituma wishima cyangwa se mu gihe cy'imibonano igira ubushake bwo kuyikora. Ni ukuvuga ngo imisemburo itera stress ituma indi misemburo ituma wishima mu gihe cy'imibonano cyangwa ugira ubushake bwo kuyikora idakora neza. Ahangaha twavuga ku bagabo bashobora kugira ibibazo by'ikorwa ry'imisemburo ya testosterone ku gipimo cyo hasi, ariko no ku badamu niko bigenda. Mu gihe rero ugaragaza kimwe muri ibi bimenyetso, ni ngombwa kugana inzobere cyangwa se abantu bagufasha kugira ngo iyi stress nyine ubashe kuyigabanya. Ariko si ibi ngibi gusa, ibyo ni ibimenyetso bimwe na bimwe twavuze hejuru bishobora kukwereka ko ufite stress, ariko hari n'ingaruka stress izana. Hari indwara zitandukanye ziza mu mubiri wawe nk'indwara z'umutima. Umutima niwo wa mbere ugerwaho n'ingaruka za stress, aho ugira ikibazo cy'umuvuduko ukabije w'amaraso. Si ibi gusa, kuko ishobora no gutera umutima guhagarara, dore ko stress iri mu ndwara ziri gutuma habaho kuzamuka kw'indwara za stroke cyangwa se iturika ry'imitsi y'ubwonko. Ibi rero ni byiza kugerageza kubigabanya, ugakora ibishoboka ku buryo stress uyimanaginga. Ikindi, hari indwara ya asima. Nubwo bidakunze kubaho cyane, ariko asima
ushobora kuba yazamuka cyangwa se ukarembeshwa nayo mu gihe usanzwe uyifite bitewe n'uko wagize stress. Ubushakashatsi bwo bugaragaza ko ababyeyi bahorana na stress bafite ibyago byinshi byo kubyara abana barwaye indwara ya asima. Umubyibuho ukabije, nk'uko twabivuze hejuru, umubyibuho ukabije nawo by'umwihariko ku gice cy'inda benshi bakunze kwita za nyakubahwa, dore ko stress ituma umusemburo wa cortisol nk'uko twabivuze ukorwa ku bwinshi, kandi ubwinshi bwawo butuma ibinure by'umubiri byibika ku nda. Rero niba ushaka kugabanya mu nda, banza ugabanye stress. Ikindi, hari indwara ya diyabete. Stress izongera ibyago bya diyabete mu buryo bubiri. Uburyo bwa mbere, hari stress ishobora gutuma ubasha kuryagagura buri kanya ndetse no kunywa cyane. Ibyo ngibyo bigatuma rero byinjira mu mubiri wawe birimo n'amasukari menshi, bishobora kwinjira mu buryo budasanzwe bikaba byatuma habaho kurwara diyabete. Ikindi nanone, kubabara umutwe. Akenshi bitewe nyine na cya kibazo kijyanye no kuba udatuje, ubwonko bukora mu buryo budasanzwe, bityo rero bigatuma ushobora kugira ikibazo cyo kubabara umutwe, by'umwihariko umutwe w'uruhande rumwe uzwi nka migraine. Nanone kandi hari ikibazo cya depression cyangwa se agahinda gakabije. Aka gahinda karangwa no kwiheba, kwigunga ndetse no guhangayika. Ubushakashatsi bwagaragaje ko abantu benshi bagira ikibazo cya stress z'akazi, kandi akenshi ugasanga hariho ikibazo cyo kwitekerezaho cyane mu gihe akazi katagenda neza. Bagira ibyago byo kuba bagira ikibazo cya depression cyangwa se by'agahinda gakabije. Aha rero ni byiza kugerageza kuruhuka ndetse no kugerageza kwegera uwo muntu ukamugira inama. Nanone kandi indwara ziza mu gifu ndetse no mu mara nk'uko twabivuze, akenshi ushobora kurwara ikibazo cy'ikirungurira cyangwa se ibibazo byose bishobora kuza mu mara, hakazamo constipation n'ibindi. Ibi byose kubera ko wagize stress. Indwara yo kwibagirwa ikunze gufata abantu bashaje. Akenshi uyu munaniro ukabije, ubushakashatsi bwagaragaje yuko stress ituma indwara yo kwibagirwa irushaho gukara cyane, ndetse ikaba yatuma umuntu agira ikibazo cyo gutakaza ubushobozi bwo kwibuka kandi akiri mutoya. Hari izindi ndwara zirimo nk'ibicurane n'inkorora, gusaza imburagihe, gupfa imburagihe cyangwa se ibibazo nyine bitandukanye birimo nka stroke zituma abantu uyu munsi barimo barapfa kenshi, cyangwa se indwara ya stroke iri guhitana benshi rero bituruka kuri stress. Byiza rero ko mu gihe ufite ibi bibazo hari ibyo wakora. Gerageza guhumeka. Ni ukuvuga ngo guhumeka tuvuga, gerageza ujye ahantu hatuje, uhumeke winjiza umwuka, none uze kuwusohora buhoro buhoro. Ubikore byibura iminota 2. Ibi kandi ushobora kubikorera aho waba uri hose, haba mu kazi, ku ishuri, mu nzira n'ahandi waba uri. Ibi bituma imikaya yawe iruhuka kandi bikaba byiza nyuma yo guhumeka ukurikijeho kwinanura. Ikindi wakora harimo guha agaciro ibyo urimo. Ushobora kuba ufite stress ariko uri kuyiterwa nuko uri gufata ikintu icyo ari cyose, icyo utararangiza gukora ukahita ufata ikindi, gutyo. Ni byiza kubanza kimwe warangiza ukaza gukora ikindi. Igakubaho bijyanye aho uri cyangwa se ibyo urimo, aho muri kumwe ni kimwe mu bintu bigora bamwe kumenyera. Urugero, niba wari utwaye imodoka wakererewe akazi, none uhuye n'urujya n'uruza rw'imodoka cyangwa se bizwi nka ambutiyaje, aho kugira ngo witotomange cyangwa se wijujute, wafata akanya nk'amahirwe ubonye yo kwitekerezaho no kuruhuka. Ibyo ni byiza, gutekereza neza mu gihe uri muri situation yatuma utekereza nabi. Witekereza ku bibazo gusa cyangwa se ngo urebe amakuru mabi, aho bakubwira ko runaka byagenze gutya, umuntu runaka yishe undi, filime ziteye ubwoba n'ibindi. Witekereza ibi ngibi. Ntabwo mu buzima duhora duhura n'ibyiza gusa, ariko twebwe ubwacu twabireba. Mu gihe rero stress kugose, ibuka ko hari igihe wabonye amahirwe, ibuka ko hari ibintu byiza, shaka hari umuryango, inshuti, ndetse kandi ushaka ibigushimisha. Nk'uko twavuze hejuru, irinde kureba ibikanganye ahubwo urebe ibyiza. Wireba filime ziteye agahinda gusa, ahubwo gerageza urebe izituma wishima. Ibyo nabyo bizatuma stress igabanuka. Gerageza kumva umuziki ukunda, ibi nabyo biragufasha. Hari ibiribwa kandi nanone wakibandaho bifite ubushobozi bwo kugabanya ikibazo cya stress. Aha ngaha mu biribwa twavuga harimo nk'amafi. Amafi ni meza cyane, by'umwihariko nk'azwi nka salmon ndetse na mackerel. Aya ngaha ni meza cyane kuko
kuko afite ibinure byitwa omega 3. Ibi binure rero bya omega 3 ni byiza ku mubiri wawe, by'umwihariko ku bwonko. Ntabwo ari ibyo gusa, kuko ushobora kugerageza kubona ibiribwa bifitemo vitamine D. Vitamine D nayo ni nziza cyane. Iyi ngiyi ushobora no kuyibona ku kazuba ka mu gitondo, ariko ntugatinde umwanya munini. Nanone kugerageza kuba warya amagi nabyo bibaza kuba byaba byiza kuguha ino vitamine D, by'umwihariko uriya muhondo w'igi. Ikindi, gerageza gushaka inzuzi z'ibihaza. Inzuzi z'ibihaza ni isoko nziza ya potassium. Iyi ngiyi ikabasha kuba ari nziza cyane mu gutuma amaraso yawe agenda neza. Ukoresha rero inzuzi z'ibihaza nabyo bizagufasha, ariko kandi ushobora no kurya umuneke, nabyo byagufasha. Hari ibyitwa dark chocolate cyangwa se shokora y'umukara. Iyi ngiyi nayo ubushakashatsi bugenda bugaragaza yuko igabanya stress. Hari ibindi biribwa kandi aha twavuga nka turmeric cyangwa se ikinzari. Turmeric ni nziza cyane mu bihugu by'Ubuhinde cyangwa se Aziya y'Amajyepfo. Bakunda gukoresha iki kirungo mu byo barya cyangwa se mu byo bateka. Iyi ngiyi rero ikaba ari nziza cyane kuko bibasha gutuma ubwonko bukora neza, birwanya kubyimbirwa ndetse kandi ikarwanya ya stress. Iyi stress rero ubashe kubona turmeric ukayikoresha, nabyo bizabasha kugufasha. Hari ibyitwa chamomile. Chamomile nayo ni nziza cyane kubera yuko ibasha kuba igufasha mu kumanaginga cyangwa se muri management ya stress. Iyi ngiyi ushobora kubikora nk'icyayi. Ushobora kandi gukoresha green tea cyangwa se thé vert. Thé vert nayo ni nziza. Icyayi cy'icyatsi kibisi nacyo ni cyiza kuko gituma circulation y'amaraso yawe igenda neza. Amaraso uko agenda neza bibasha gutuma utuza, ubwonko bubona amaraso ahagije ndetse bigatuma umutima ubasha gutera neza. Aho kugira ngo rero ujye unywa ikawa ifite alcohol, aho kugira ngo unywe alcohol cyangwa se aho kugira ngo unywe ikawa ifite caffeine cyangwa se gukoresha alcohol cyane, ahubwo wayisimbuza green tea cyangwa se thé vert. Ariko kandi hari n'ibindi biribwa bitandukanye ushobora kuba wakoresha. Hari inyunganiramirire zitandukanye wakoresha zakugabanyiriza stress zitunganyije neza mu buryo bw'umwimerere. Ushobora kutubaza tukaziguha mu gihe wumva mu byo twavuze hejuru hari ikimenyetso kimwe cyangwa bibiri uhura nacyo. Reba munsi y'ino video urahita ubona nimero wahamagara, twanje twakugira inama. Turagushimiye kuba ukurikirana ibiganiro byacu. Turagushimiye kuba warahisemo Rainbow 250 TV ndetse na Hot 250 TV. Ibiganiro nk'ibi nakagaruka ukora subscribe ndetse na share ndetse ugashyira muri comment ibyo wifuza ko twazagarukaho ubutaha. Ni inkunga ikomeye ituma ibiganiro nk'ibi byinshi tubasha kubikora.